Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Hari ibintu bigora kuvuga cyangwa se kugira icyo umuntu abivugaho. Uri imyaka 17 ishize hari ijambo twumvise tumaze umwaka umwe gusa, none nongeye kubyumva na none nyuma y'imyaka 17, kandi rivuzwe n'abantu batandukanye, abapadiri batandukanye. Numvise Kiliziya uko ivuga kandi uko itanga ubutumwa. Umwaka wa mbere turangije, wenda tubwire nyakubahwa padiri gatoya kuri ayo mateka. Turangije umwaka wa mbere twarishimye nk'abana nyine, twumva ko hari ibintu bikomeye tugezeho, tujya gusaba misa yo gushimira Imana. Mu by'ukuri twari turi nk'ibitambambuga bitazi icyo bivuga n'icyo bisaba, ariko Kiliziya ireba kure. Padiri twasabye yaratubwiye ati, ndabyumva rwose ko mwishimye kubera imyaka umwaka umwe mumaze mu butumwa mushishikariza abantu kuzirikana kuri Bikira Mariya nyina wa Jambo, kumusanga. Atariko kuri jyewe rwose ntacyo murakora na kimwe, kuko nta murongo mufite. Icyo gihe yabitubwiye hari ibibazo koko muri Kiliziya, cyane cyane ku bantu bakunda Bikira Mariya. Hari ibyo twamubeshyeraga cyangwa se tukabyitwaramo ukutari ko. Aratubwira ati, ndagira ngo mufate umurongo mugenderaho kandi mugire ababaherekeza babayobora. Ati, numva ari uko mwakora umunsi mukuru wanyu. Niko kutwohereza mu bafurere ba Saint Gabriel kugira ngo tugendane nabo muri spiritualite turimo Montfortin. Ndumva twaramwumviye tutajijinganya, cyane ko tutari tuzi niyo biva niyo bijya. Nta nubwo kugendera muri spiritualite twumvaga hari n'icyo bitumariye, twaje kubyumva tumaze kubyinjiramo. Nonaha muri iki gitambo cya misa, Padiri Consolateur aradusabye kandi numvise avuga mu ijwi riranguruye, ijwi ry'Imana na Kiliziya. Yadusabye ibintu bikomeye, ariko yongeyeho ko Bikira Mariya azabidufasha. Ni ubutumwa duhawe tutateganyaga, tutazi kandi n'uko tuzabukora, ariko turakomeza kwizera ko Kiliziya izaduherekeza. Umubyeyi Bikira Mariya watwitoreye, ubwo ndumva yamuvugiyemo, nuko noneho duhaguruka tukajya mu bikorwa bigaragara. Kugeza ubu sindumva gute, ntabwo ndabyumva, ariko ndabyizeye ko bizashoboka. Tumushimire cyane. Dushimire na Padiri Ildefonse twabanye
ubutumwa bwacu kibeho uramuzi Imana ishimwe ko padi wahageze uratuzi uzi intege nke zacu uzi uko twitwara ubwo nawe muri ubwo butumwa uzaduherekeza ariko na padri consolateri utumbi dusabye nawe azaduherekeza kandi yabitwemereye ya yo naje muri Saint Michel igihe cyose birangora kubera ko nibuka intebe yanjye nicaragamo nari narayisi yanjye ku murongo wa gatatu intebe ya gatanu ndumva ari mama bibu yicayemo kandi yitwa umukobwa wanjye niho numvise n'ubutumwa twatangiye nabwakiriye nabwo ntazi ibyo ari byo ariko nshimishwa no kubona kiramare yakoresha nyine abantu badashoboye ariko akikurikiranira iyo mbona tungana gutya padi yahaturi bakeya kubera ko ibihe nyine byahindutse teye ubwoba ariko turi bake beza ndumva rero icyo dutahanye kimana idusabye nyine muracyumvise ngira ngo buri wese aratahana ku mutima gutekereza ese tuzakora dute bizagenda bite turatahana gusaba imana bikira mari y'umubyeyi wacu ndetse n'inshuti zacu z'indabo za Mariya zagiye mu ijuru badusabire kugira ngo tubashe gutwaza no gukora ubutumwa nk'uko tubisabwe kuri aya meza ya ritari ibintu bivugiwe hano kuri ritari biba ari ibintu by'agaciro kandi ko twemera ko ari Roho Mutagatifu uba yasesekaye niwe uvuga niwe udutuma akoresheje padiri ndumva ibi bihe n'ibihe bigoye ubundi nyine twari guhura tugacinya akadiho tugasangira tukishima ariko ibihe ntago bikidukundira ubu turafata inzira dutahe ariko ntibitubuze kwishima tugeze mu mago yacu hakindi nakongeraho usibye kubaragiza umubyeyi wacu Bikira Mariya dukunda twabanye tubana kandi tuzahora tubana ndetse nk'uko mumfora bitubwira no mu ijuru tuzaba turi indabo ze kandi turi inkoramutima ze murakoze